Nambuwe ibyitwa ibyanjye byose biragenda. Nagiye mu gipolisi nkijyamo ndagikora, ariko ngikora nshaka kugira ngo mbone uburyo nzihorera. Byanjyanye mu bintu byinshi, kuko hagati aha ngaha ubu ngubu ndi umwicanyi. Ndica, ntago mbabarira. Buri saa 12 umuntu agomba gupfa. BigTown n'abantu bose banyumva cyangwa bankurikiye, ngiye kubasangiza ubuzima bwanjye. Ni ibintu bikomeye, ariko ni ngombwa yuko mbibabwira. Byatangiye ari ibintu byoroshye, ariko biza kuza kunkomerera. Ndababara, ndashavura, bintera kuba undi muntu wundi. Umuntu yaranyambuye, anjyana ibyanjye byose, nsigara nta kintu na kimwe mfite. Nsigara ndi ubusa, ndi zero. Bituma ngira undi mutima wo kugira ikindi kintu kindi nakora. Icyo nagombaga gukora ni ugushaka uburyo nanjye ubwanjye nakwisubiza ibyanjye. Ntago nigeze ntekereza kubikorera kundi, ariko natekereje kwisubiza bya bindi nambuwe. Byanjyanye mu bintu byinshi, kuko hagati aha ngaha ubu ngubu ndi umwicanyi. Ndica, ntago mbabarira. Buri saa 12 umuntu agomba gupfa, uturuka kuri abo ngabo banyambuye. Uwo nguwo niwe ndiwe. Ibyo byose hari undi mbishyiraho, nta nubwo ngewe ngaragara. Nagiye mu gipolisi nkijyamo ndagikora, ariko ngikora nshaka kugira ngo mbone uburyo nzihorera. Ntago nashyigiyemo ku bushake bwanjye cyangwa gukorera igihugu. Kugeza ubu ngubu rero ndi umwicanyi, ariko wihorera, ushaka kugira ngo ngarure ibyanjye nabuze. Uwo nguwo niwe ndiwe. Nitwa Ncaka. Ntabwo byoroshye kugira ngo wamburwe, ariko iyo wambuwe ubifata nk'ibintu byoroshye. Ariko nyuma y'utekereje usanga ugomba kugarura ibyawe. Nuko nkuko byambayeho, buri saa 12 nisangamo, buri saa 12 nisangamo, buri saa 12 nkongera nkisangamo. Mparanira kugira ngo nigarurire icyo nabuze. Gusa numva ntekereza yuko nzabigeraho. Ntago nagusaba kugira ngo ngire inama, ntago mbizi ko inama wampereza yamfasha, ariko nubishobora uzayimpe. Ngewe uteye utya, ngewe umeze gutya, nubishobora. Ibyo byose ndimo kubabwira, ndabibabwira kuko bimbabaje. Narambuwe, nta wantabaye. Nakuze
mfite icyo kibazo kandi mbabaye, bigeraho jyewe ubwanjye numva yuko ngomba gushaka uburenganzira bwanjye. Nambuwe ibyitwa ibyanjye byose biragenda. Icyitwa amafaranga yose nari mfite, yose kuva hehe ukagera hehe, amafaranga yose aragenda. Nambuwe umutungo, nambuwe amasambu. Icyo ngicyo rero ni ikintu cyampaye uwo ngomba kuba we, nicyo cyandemye kindemamo indi shusho yindi ngomba gukorera kugira ngo ngarure uburenganzira bwanjye. Kuri uyu munsi mbabwiraho wa none, buri munsi saa 12 umuntu mu muryango agomba gupfa, kugira ngo ndebe neza yuko mpaze kandi umutima wanjye wishimye. Buri munsi saa 12 mu muryango umuntu ndamurangiza. Hari uwo bijyaho akabyitirirwa, hari uwo bijyaho akabyitirirwa, agafatwa nk'aho ari we wabikoze, ariko ni n'ubundi ni njye uwo wabikoze, nkabimushyiraho bikamubarwaho. Muri uyu munsi arimo arahigwa. Nanjye ubwanjye ndiho ndamuhiga. Sinifuza yuko byose bizagaragara, ndifuza yuko nzamurangiza mbere yuko ibintu bimenyekana, kuko si jyewe ubwanjye jyenyine umuhiga cyangwa ushaka kugira ngo ibintu bijye mu nzira zigomba kuba ari iz'ubutabera za nyazo. Nabo baramuhiga, nanjye nkamuhiga, ariko jyewe ndamuhiga kugira ngo mukure mu nzira, ntihazagire ikindi kintu kindi kimenyekana kuri jyewe. Ubwo nibwo buzima bwanjye. Murakoze. Uwumva yangira inama yayingira, uwumva hari icyo yamfasha yakimfasha. Ntabwo nkeneye uwo mutungo cyangwa se jyewe icyo nambuwe, icyo nkeneye ni ibyanjye nkabikura aho ngaho ababinyambuye bari. Umuryango ndawugerereye, hasigaye bake, ariko nabo ngomba kubarangiza. Hari umuntu ushobora kwibaza ati gaga yambuwe iki? Icyo nambuwe ni ikintu kidasanzwe kubera yuko nagitayemo imbaraga zanjye zose, ndetse n'ubuzima bwajyaga no kuhagendera. Sindi bubeshye, najyanye n'uwo muntu tujya gukora akazi, tuzana amafaranga yose twakuye muri ako kazi, kandi menshi, ndetse menshi cyane. Amafaranga wowe ubwawe wita menshi niyo twakuyeyo. Tukimara kuyakurayo yarankwebye, asiga angize nabi, amafaranga arayatwara. Akimara kuyajyana, bitewe n'imbaraga jye ubwanjye nashizemo, ntago numva yuko byarangirira aho ngaho. Niyo mpamvu nafashe icyemezo. Naramubuze igihe kinini cyane, ariko aho namumenyeye muboneye, nafashe icyemezo cy'uko ngomba kugaruza ibyanjye. Mu gihe ntabyo nabona mu ntoki zanjye, buri munsi umuntu muri saa 12
umuntu ngomba kumurangiza mu uwo muryango, ngomba gushyirwa nk'urangije wose. Saa 12 uko zigera umuntu agomba kugenda. Nta mbabazi mfite, ntazo nkigira narazigize kera, ariko ubu ngubu ntazo mfite habe namba, mpaka nihoreye kandi ngaruje ibyanjye. Iyo niyo ntego yanjye. Ibyo byose nkora, ubwo bwicanyi bwanjye bwose, nta na hamwe nzwi yuko ndi umwicanyi, kuko hari undi biriho. Byose bijya ku wundi muntu, kubera yuko aba muri uwo muryango kandi wuzwi. Jewe ntago nzwi, uretse ko nitwa umutabazi, ariko utabara abo maze gukura mu umwe. Uko nguko niko story yanjye imeze. Murakoze. Murakoze. Mu by'ukuri biragoye ko nabona aho mpera iri icyo ntangaza cyangwa mvuga ku buzima bwanjye. Byangoreye cyane kugira ngo mubasangize kuko ibintu bigoye cyane, gusa ndagerageza. Nitwa Cedric. Akanya nkaba ndi guhigwa, ndi gushakishwa n'inzego z'ubuyobozi. Nkaba ndimo ndashinjwa ikintu ntigeze nkora mu buzima bwanjye, ntigeze nanatekereza gukora. Mu by'ukuri nabuze umuryango wanjye nkiri muto. Ndabyibuka kubera ko byabaye mbireba. Haje abagabo mu rugo benshi, ntibuka umubare ko nari nkiri muto, bica papa, bica mama, bica ndetse n'agashiki kanjye gato. Babishe babarashe amasasu menshi. Ndi kubyumva, njye ndi mu kabati kuko hari umugabo umwe muri abo bicanyi waje arampisha mu kabati. Buri umuryango wanjye gutyo mbaho ubuzima bunkomereye. Ndakura nza kugira umugabo umwe anyishyurira amashuri, ndiga ndarangiza. Nyuma nza kuza kubona akazi, nkora ahantu kuri station nk'umupompiste. Nyuma akazi karahagarara, ariko hari umukobwa umwe nigeze gufasha, musanze ahantu bamugonze, ndamufasha mugeza kwa muganga. Umukobwa aza kunkunda, wenda niko navuga. Mubwiye ko ku kazi banyirukanye, arambwira uje ugakora mu rugo, hari wazwa twarakora icyo byatanga, nk'uwo mushomeri wishyura inzu, ukeneye kurya, uri umuntu w'umusore ukeneye kuguma kubaho no kwiyubaka. Ariko navuga ko ari bwo urugendo rwanjye rwo kubaho nabi rwatangiye, aho kugira ngo rube rwiza. Wenda ngerageje kwihuta kugira ngo ntaza kubatindira. Nageze muri urwo rugo, hatangira gupfamo abantu. Ibintu ntigeze menya cyangwa ngo ntekereze uburyo byabagamo, kuko umugoroba wa mbere nagezeyo saa 12 z'umugoroba hatangiye gupfa umuntu.
umunsi ukurikiyeho undi muntu arapfa, undi munsi ukurikiyeho n'undi muntu arapfa mu uwo muryango umwe. Ntigeze menya ibyo ari byo. Cyaje kuntungura, nawe ari wenda nibyo wakeka, ningiye mushya wari muri uwo muryango, utangira kunkeka, nuko ntangira kuba ikibazo muri uwo muryango. Nza kubona ningiye uri gukekwa cyane n'umugabo w'umupolisi bita ko ari inshuti y'umuryango nahabonye mpageze. Nuko ndasimbuka igipangu ndigendera, njya gushaka ukuntu narenganurwa. Kugeza n'izi saha ndacyari gushyirwaho ibyaha byose biri kubera muri uwo muryango. Iyo niyo sura ubu ngubu ndimo. Uwo mu girlfriend wanjye niko mbona ari kumfata nk'umwicanyi, umuryango uramfata nk'umwicanyi. Ikintu kimbabaje kurushaho, nuko mfatwa nk'umwicanyi ari abantu bari hano hanze bidegembya babicanye. Ubwo wenda ushobora kuba n'iki ngiki aricyo kiganiro cyangwa ariyo magambo ya nyuma ndi kuvuga ndi hano hanze, uko wenda iminsi ingahe nshobora kuba nafashwe nashyikirijwe ubutabera. Ikintu nakwisabira ni uko wenda ubutabera bwazakora akazi kabwo, kandi nanjye sindahagarara nk'umuntu w'umugabo, ndacyashaka ibimenyetso byandenganura. Hari abantu 2 cyangwa 3 banyizeye bari kumfasha, bo wenda badafite ikibazo. Gusa hari abo ndi gukeka nanjye ubwanjye ku giti cyanjye, harimo umupolisi uza buri munsi bibaye, sindamenya ibyo, ariko hari abantu bari kubimfashamo. Ko wenda abanyumvisha wenda bakumva bangiriye impuhwe bamfasha cyane, kumpa ibitekerezo by'icyo nakora. Ni birebire kumva nasoreza hano, gusa nkeneye ubutabera. Nicyo cyatumye nza hano actually, nkeneye kurenganurwa muri make. Murakoze. Yes, BigTowners. Reka mbasuhuze mwese murimo gukurikirana BigTown TV aho ariho hose mu Rwanda, muri Kenya, muri Uganda, Burundi, America, Canada, France n'ahandi hose ku isi. Mba murimo gukurikirana BigTown TV. Ni byiza ko muba kuri stamp, kuri subscribe, hariyo ku ruhande inzogera nawe mukayikandaho maze mugakurikirana amakuru yacu buri munsi. Inkuru ibabaje, hari ubwicanyi burimo kubera ahantu mu muryango umwe, ariko buri munsi saa 12 za mu gitondo, saa 12 za nimugoroba, buri munsi saa 12 za nimugoroba agomba gupfa. Uyu muntu yicwa nande? Ninde uri inyuma y'ubwicanyi uteye ubwoba bumeze gutya, atababarira umuryango umwe, umuntu agapfa buri munsi? Iki nicyo cyatumye BigTown TV dushaka kumenya ese ibi bintu byatewe n'iki, bimeze gute, n'ibindi byinshi byihishe inyuma y'ubwicanyi utababarira nk'ubu ngubu ku muryango wa famiye imwe. N'iki kiba cyabiteye? Ibi byose byatumye BigTown TV dushaka kumenya kuri. Uyu munsi tugiye guhura n'umwicanyi.
wica abo bantu impamvu nuko yambuwe ibintu bye byose biramubabaza afata icyemezo cyo kurambura umuryango wose. Ibi byose ni kuri BigTown TV, muraza kubikurikirana. Comment zanyu zikenewe hariya hasi. Hari umuntu barimo kubeshyera ubwicanyi, hari umuntu urimo kuregwa cyangwa kugaragara nkaho ari we uri kwica aba bantu buri munsi kandi atari we. Umugabo bambuye ibye byose yese ajya mu gipolisi, amaze kuba umupolisi yakamiritse afata umwanzuro wo kugenda yica abantu buri munsi. BigTown TV turahari kugira ngo tukugeze amakuru atandukanye. Reka dukurikirane iyi story kugira ngo nawe uze kubimenya, kumenya ukuri n'ukuntu bimeze, maze uze no gutanga comment zawe hariya hasi. This is BigTown TV. Agomba name back T. Stay there, maze ukurikirane iyi gahunda, nyuma uraza kumbwira uko bimeze. Big up to yourself. Yes, kuba arimo gukurikirana BigTown TV, twakomeje gukurikirana iyi story. Ese bimeze gute? Nageze chance cyangwa amahirwe yo guhura n'abagabo babiri, umwicanyi na wa wundi babeshyera ubwicanyi. Ese iyi story imeze gute? N'ibindi byinshi bitandukanye kuri mwebwe murimo gukurikirana BigTown TV. Dukeneye inama zanyu cyangwa comment zanyu muri iyi story hariya hasi. Uko ariko kose ndi kumwe n'abasore cyangwa abapapa babiri hano kuri kamera za BigTown TV. Mwari mumaze no kubona mbere, reka tubahe ikaze one more time, maze hari byinshi muri bumenye muri 6 p.m. Stay there, urimo gukurikirana BigTown TV. What are you waiting for? Let's go. Yes bro, hadi amazina? Moses. Rwigema. Murenzi. Amazina abiri y'ikinyarwanda. Rimwe ni rya famille Rwigema, Rwigema wa wundi tuzi. Rwigema Ntabwo ari Freddy Rwigema. Yeah, it's nice. Yeah, welcome to the show. Yes. Hano ku ruhande dufite Daniel Gaga. Abantu benshi bakunze kumwita Ngenzi, nawe muramuzi. Welcome to the show, bro. Thank you, sir. Yeah. Thank you. Okay. Yeah, Daniel Gaga yagaragaye nk'umwicanyi. Freddy nawe ni Freddy Moses. Rwigema, Freddy Rwigema, Moses Rwigema. Okay. Yes, Moses nawe yagaragaye nk'umuntu. Ubwicanyi bwa Gaga buri munsi barimo kumu ni suspect. Niba barimo gususpectinga nk'umuntu uri kwica iyi famille. Reka dutangire kwa Gaga. Gaga, kubera icyo wahisemo 6 p.m. Murakoze. Ifatire muri kugira ngo ube comfortable. Thank you. Yeah. Murakoze BigTown. Tuganiriza 6 p.m. ni film. 6 p.m. ni akazi gakora ka buri munsi, ntabwo ari ubuzima busanzwe. Ntabwo ari ubuzima busanzwe. 6 p.m. nayihisemo kubera yuko ni story twari twanditse, tuyandika muri ubwo buryo, kandi dusanga ibyo bintu hari igihe bibaho. Hari ahantu usanga biba, hari imiryango usanga bibamo, hari henshi usanga ibyo bintu biba, ariko tubihitamo kugira ngo byigishe umunyarwanda, byigishe buri umwe wese ubona. Bon, ushobora kubona ikintu kanaka yakoze, niba kanaka yagikoze akakigiramo ingaruka, icyo gihe nawe uratinya. Nubwo waba ugitekereza cyangwa se ugipanga, icyo gihe uratinya ukavuga uti reka iki kintu nyireke. So niyo mpamvu twahisemo kwandika 6 p.m. tukanayikina, tukanayikora, niyo mpamvu.
sinzi niba nabisubije neza. Okay. Yeah, reka nkubaze gatoya. Ninde wakwambuye amafaranga, umutungo wawe yawukwambuye gute? Reka ngufashe microphone kugira ngo bize kukorohera. Mu by'ukuri nta wanyambuye, ni film. Yes. Nta wanyambuye, ahubwo ni uburyo twebwe ubwacu dukora filime, ukayandika ukayikora hanyuma ikaza muri ubwo buryo. Ariko uwanyambuye we nyine muri script, uwanyambuye n'uwo twakoranaga. Urumva n'ubundi twari abagizi ba nabi, twiba, twica, hanyuma rero ibyo twari twibye hari uwabyambuye arabitwara, bituma mbikurikira. Uhinduka umwicanyi. Yego. Umaze kwica abantu bangahe muri famiye? Baravuga ni batandatu. Ndibaza bamaze kugera ko muri batandatu cyangwa hagati y'abatandatu na bane. 6 and 5. Kandi uracyakomeza kubica? Cyane mpaka Famille yose. bose barangiye. Watangiriye kuri inde? Natangiriye ku mama bantu wari uri muri urufungo niho nahereye. So uzakomeza kubica mpaka umuntu wa nyuma? Mpaka umuntu wa nyuma aho 6 PM zarangirira. Ntabwo ndi bibabwire kuko nabamba amatsiko cyangwa se nabamba ateye amatsiko cyane, nuko bizarangira bose ntabashuje. Ndibuka n'iri zina muzi kwa Daniel Gaga Byanjye, ntabwo ari izina rye, ngira ngo ni irya filime. Yego. Filime z'ubugome, filime zose z'ubugome Daniel Gaga. Kubera iki izi scene bakunda kuziguhereza mu mafilime cyangwa casting y'ubugome bwinshi burenze Gaga? Impamvu bazimpereza sinzi neza, wenda hari uburyo baba babona yuko ushobora kuba mbishoboye, gusa icyo nzi ntabwo nyashobora gukina n'umuntu padiri cyangwa se ni pasiteri cyangwa se n'undi nk'uwo nguwo. Izo role ndazishobora, ariko ndi na romantic buriya. Ndi romantic cyane, mbese niyo gutereta I am very good at that. Ariko abantu ntabwo barabimenya, ariko nko mu zindi maze gukora zimeze zityo bamaze kumva nawe yuko nabyo mbishoboye kandi mbizi. Yego. So wadusobanurira gatoya iyi 6 PM ni project imeze gute, ni yande, muyikora gute, umuntu yayisanga he? Ino 6 PM ni KM production. Winjiramo kandi ukayisanga kuri 6 PM productions nyine. 6 PM uhita uyibona hanyuma ugakanda subscribe, ukalikinga, ugakanda no kuvugira, ibyo bintu byose ukabikora, hanyuma ibintu byose bya 6 PM byose bikazajya bikugeraho neza kandi utunganye, wiyicariye utagiye kujya kubishaka. By'ubwabyo biragushaka. Yes, kuko biba bibona yuko ubishaka. Hanyuma muri 6 PM ntabwo nitwa Daniel Gaga, nitwa nitwa Faustin. Yes, nitwa Faustin. Nkaba ndi umwe mu ba main bayo, kandi tukaba turimo tuyikora cyane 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 kugira ngo twongere tugarure ka kantu kabuze muri ino minsi ka sinema nyarwanda zimeze neza kandi zikozwe neza, action and dramatically kandi iri perfect.
kandi turimo turabikora Mr. Bakti. Yeah, very nice acting. Kuri interview tugitangira abantu benshi bahise bibaza ese is this real? Ni ibintu by'ukuri ariko ni acting. Abana ba actors bashobora ku acting anytime, anywhere, everywhere. So nibyo ngibyo bari barimo gukora mu kanya gatoya. Rwigema mu kanya gatoya hano ukuntu actinze amarira ibice byose abantu barimo kwibaza ese baramubeshe wenda Bakti nk'uko wari ubivuze turaba actors twebwe turi gukora acting ndi kuvuga story y'umuntu witwa Cedric muri 6pm series so njyewe Cedric muri film danye kaga nyine abakorera bira byose ngiye nsobanura abantu bumvisha so wenda ikintu nakongeraho wenda mu byo gaga yaravuze nuko ikintu nakongera mu byo gaga yaravuze nuko ni filime nziza irimo ibintu byose ubona hari ukuntu abanyarwanda bagiye bafata amafilime amina bakora amateatire andi ngo baratubeshya ugasanga umuntu arebye nka filime natwe byagiye bitubaho I think ko nawe byakora ukara nka filime nka episode ebyiri ukahita uzihaga uvuga ati no ntabwo filime nayireba ibyo ntibigiye kuri sinema umuntu yirebye arabitangira ugeze kuri episode nk'iya 11 cyumweru gitaha tangira barabona n'izindi kugeza ku n'utarayireba yanayitangira n'utarayireba yayitangira gutangira kuyireba kabisa ni filime nziza irimo iri romantique nubwo twavuze ibintu biri emotional cyane iri romantique because bafite mu girlfriend yo thing nyine yaba bakundana even me nagaga buri romantic afite umukunzi ariko wabatsa nk'utekera ko kwa bari n'umwicanyi w'umukuntu hemo n'abandi bicanyi harimo bitwa bagasasira abantu barabazi filime menshi harimo abantu b'abakeri b'abastar benshi harimo n'abandi bashyashya nabo babizi actually story ya filime abantu bakwiye kureba bakavuga ko so ndabona wambaye t-shirt ya KM Square Production. The future is now 6pm series ibyo bavuze birimo hano byose yeah aka t-shirt ni sawa gaga kari he ushaka kugira ngo kakwereke kaba kari ku mutima kaba kari mu imbere gihe nkahisha mu imbere mu mutima kakwereke I have it man utaza kwiyambura ubusa oya ntago niyambaye n'isengeri harimo n'isengeri dore ngaga kaba karimo imbere ni KM Square ngira ngo biragaragara wenda reka ishati nyikuremo okay mu gihe gaga arimo gukuramo ishati igitekerezo cy'iyi movie cyangwa amasomo umuntu yakuramo usibye ubwicanyi kubesherana urukundo na romantic n'ibindi byose bavuze isomo umuntu yakuramo muri iyi movie isomo rya mbere ngiye ntekereza umuntu akwiye gukuramo ni ukuvuga ngo bakwiye kwitonda kwanza mbere yo kujudginga umuntu ukabanza ukamenya uwo ari we ukabanza ukamenya the whole story then ukabanza kujudginga iyo ni isomo rya mbere isomo rya kabiri abantu bakwiye kubanza gutekereza mbere yo kugira ikintu bakora kuko nka gaga urugero ibintu abakora niba umuntu yaguhemukiye tuvuge niba nguhemukiye ntakwiye kumwitura nabi ukwiye ahubwo kumwitura neza wagahinduka cyo kumwitura ntakwiye kwihorera n'icyaha kiri dabo kuruta icyo undi aba yagukoreye ndi kumva ari nk'ayo masomo y'ingenzi abantu bakwiye gukuramo ntibakihorere basubira ubutabera bukora akazi kabo gapasinge gaga nawe microphone dusobanurire
isomo umuntu yakuramo muri iyi movie kuko Gaga agaragara nk'umwicanyi sinzi n'ukuntu yaje kujya mu gipolisi n'aka kazi k'ubwicanyi ukuntu yagakoze yatangiye kugakora abikora gute n'ibindi byinshi bitandukanye reka Gaga abisobanure. murakoze cyane Mr. Abate cyangwa se BigTown. You guys thank you very much kuko muradufasha muri byinshi. You really pop us up. Murabudupopinga kabisa mugatuma mugatuma akazi kagenda neza tugafatanya twese kugira ngo entertainment yo mu Rwanda igende neza. Hanyuma kuri icyo kibazo warumbajije isomo ririmo hari ibintu byinshi cyane bibaho burya. Nureba agasomo gatoya akantu gato kabaye iyo uhuye mu nzira n'umuntu wenda kuri imbere akasitara kwibuye, iyo ugiye kuhaca you make sure ugatambuka. iyo uri umuhanga byawirukura mu nzira kugira ngo hataza kugira undi uza kuza inyuma yawe akaba yarisitaraho. icyo ni ryo somo kugira ngo byigishe abantu 6 PM yigishe abantu uburyo bagomba kugenda. muri no minsi hasigaye hari ibintu byinshi cyane bitari byiza, abantu badafatanya n'igihugu, abantu batumvikana n'ubuyobozi, abantu bagenda mu bintu byinshi cyane bitari byiza, ugasanga ibyo byose bikurura ingaruka kuri bo kandi baba bibaza yuko baziteza abandi, ariko izo ngaruka ziza kuri bo before yuko bigera kuri Cedric bibaza kugera kuri jyewe. hanyuma nk'ubwo ngubwo wenda nkubwiye nko muri 6 PM yes nije mu gipolisi nshaka kugira ngo nzihorere. wasanga hari undi muntu wundi wagiye mu gipolisi nawe ubwe cyangwa se mu gisirikare atekereza ibyo ngibyo, cyaba icyo mu Rwanda cyangwa se icy'ahandi, ariko at the end of the day birangira n'ubundi ahombye. yes birangira ahombye. so niyo mpamvu mvuga yuko 6 PM ishobora kwigisha abantu benshi. umuntu wese wayireba yamwigisha, yamusobanurira ndetse yanamugira n'inama n'uburyo, kuko mu kwireba kwayo yamwereka inzira nyayo agomba gucamo kugira ngo ntazahure n'icyo Faustin yahuye nacyo Burasa yahuye nacyo n'abandi akakora neza, akagenda neza, hanyuma ibintu bikajya mu buryo. icyo nicyo kintu cya mbere mbona. yes wenda bakti mwunganiye gato. ikindi kintu navuga kuri 6 PM filime ikinwe imeze nka reality, kuko za filime za kera abangenzi bakinaga abantu bakunze y'ikitegerezo cy'ubuzima n'izindi ntagiye kwicara cyane. ikintu nabwira abantu bakurikiye BigTown wenda nk'abatazi Icyongereza usibye ko benshi bakizi, kwandikamo ni gutya byanditse hano ni 6 na P na M then series, ni ukubyandikwa ukayandikamo filime ni saa 12 za nimugoroba, series mukayireba ntabwo tuzigera tubatenguha. hanyuma mugakora subscribe. iyi ni channel yacu ni gutya yitwa KM Square Production. usibye kunanditsemo 6 PM series wayibona, ariko ugakanda KM Square gutya byanditse hano KM Square TV bagakurikirana iyi seri kabisa. barabizi ko tutabatengura na filime uyu munsi reka njye ntabwo nashakaga ko tujya muri details nyinshi, usibye no kumenya 6 PM ni movie nziza, nanjye naje yari ndayireba
ntekereza kuri ubwo bwicanyi umuntu ukuntu yatekereza kwica abantu umuryango wose akawica ariko akoresheje amasaha ya saa kumi. umpamagaye nibwo nahise mbona yuko wayibonye kuko ubundi twari dusanzwe n'ubundi njyewe ndagufollowinga in everything that you do, nawe uramfollowinga unapostinga n'ibyanjye n'ifoto mpostinze nshiduka wayipostinze nanjye yawe nkayipostinga n'ibyawe nkayipostinga. Nagiye kujya kubona umuntu urampamagaye ndavuga se bakti ko twari tumaze iminsi turi kumwe noneho what's wrong. Mbona urampamagaye nibwo wambwiye uti 6 p.m. for real wakoze bino bintu utanambwiye. ntabwo ari backtips n'abantu benshi arabakomeye. Mu by'ukuri it's a very good movie. Ikintu nibajije tu saa 12 buri munsi umuntu umwe agacyaho umuryango umwe. Ni ibintu bitangaje cyane kandi harimo creativity nyinshi nziza. Uyu munsi ndetse ko ntabwo twajya mu bintu byinshi, reka mbahe akanya bahe microphone na outro amaza kuyikorera. Ariko munabibutsa gukanda subscribe kuri ZKM no kuri BigTown. Murabizi ukuntu muri bwamamaze movie yanyu n'ukuntu muri gusoza ikiganiro. Reka mbasigira akanya ibindi tuzagaruka ubutaha n'abariye barimo kwicana BigTown TV maze no kureba iyo movie maze kuduhereza comment zabo. Ariko mbere yuko ugenda ndagira ngo nibutse abantu yuko Bakti mubona hangaha uriya Bakti nawe ni umu filmmaker. Muri BigTown mbere yuko BigTown ibaho twanakoranye na movie yitwa Rwanda after genocide cyangwa se Rwanda baada ya vita mu Giswahili. Tuyikora n'abatanzania harimo bamwe ba Rose Ndauka, Check Budi abandi simbibuka neza bazina hashize igihe. Kanyombye nawe yararimo na Kanyombye ari umuzamu. Rero twarakoranye nawe ni umuhanga cyane. Nawe ni umuhanga cyane muri acting. Arabishoboye. Nuba ufite production cyangwa se ikindi kintu kijyanye na entertainment cyangwa se movie, don't forget to call. Ngira ngo nanakomerezaho nkanasoza. Icyo nasaba abanyarwanda badukurikiye kuri BigTown, ntimwibagirwe gukanda kuri iyo nzogera mukande subscribe. Icyo nakoze, icyo yakoze cyose gihita kikugeraho bitakugoye. Ukande like, ukande ugire na share, umuntu wese abirebe kuko aho ngaho ubu nteye inkunga jewe ubu nzamuye. Hanyuma ikindi ntiwibagirwe 6 p.m. KM Square bikandeho uzajya ubona ikintu cyose cya filme dukoze kandi kiri perfect. Wikandeho uyirebe hanyuma then uzaba uteye inkunga yawe, uzamushize igiceri cyawe mu mufuka wanjye. Urakoze.